None ko mama ameze gute? Yesu ashimwe. Iki? Yesu ashimwe. Siko utamwikiriza mama. Mama, ntabwo uzi ukuntu bavuga ahimbaza. Chérie, ni karibu nyine Ako. mu rugo. Murakoze. Ubundi Bashir, uri umuyisilamu cyangwa nawe wabaye umukafiri nk'abandi? Aya, ni umuyisilamu. Ikirenze ni igiki mu rugo rwawe? Uyu ni chérie wanjye nyine naje kukwereka. Ngo? Uyu ni chérie wanjye naje kukwereka. Umukafirikazi? Urabona atari mwiza se mama? Ko mbona utangiye kuyoba? Kuyoba gute? Ko mbona utangiye gutatira igihango cy'idini ya Isilamu? Si ibintu by'amadini n'ibintu byo gukundana bihurira? Subuha, ubu ibintu Ala arabizi. Ibihe se mama? Uyu mukobwa utangiye kunzanira ukuboko k'umwana w'undi. Ese urabona mwaye? Ntiyitandiye. Icyo ni cyo kibazo se? Ariko Ara, ibi bintu urabizi koko? Ubu se Ara rwose yizeye. Ubu uyu niwe mukobwa ubonye? Ariko se kuko Bashir, wari wabona mushiki wawe Ayisha akuramo umwitando? Wari wabona awukuramo n'umunsi n'umwe? Ubu si umuntu wambaye ubusa hafi y'uko yavutse. Ese mama, urabona yambaye ubusa? Abona amasaha atambaye atikwije. Ariko Ara we. Umanuka undengere, ntabwo nshaka kuko mumbangamira. Erega nyine kubona ameze gutya ni n'ibyawe, ariko babigenza ntabwo wabigereranya n'ibyacu baba bitangiye. Ubundi gutya baba bameze. Ariko wagira ngo uriga ntufata, ntabwo ibintu wakabikoze. Ntakabikoze, ariko n'umukobwa aritonda, afite n'imico myiza. Tubana mu idini yacu n'abayisilamukazi bambara bakikwiza, basobanukiwe idini icyo ari cyo. Umva mwana wa, iki kintu sinshaka kuzongera kucyumva mu matwi no kukireba mu maso. Nta n'amagambo menshi nshaka guterana namwe. Icyo nshaka sinongere no kubabona. Ariko bisuragiye se koko? Oya ye muko, kandi ntuzangarukira ahitwa iwanjye. Ariko ubitekerezeho, tekerezeho rwose, ibi bintu ntabwo ari byo. Chérie. Aha, mpumeka gusa. Ndabona bitoroshye nzi ko mbona mama watanshaka, tuzabigenza gute? Cyabasanga ari bya nyine by'ababyeyi. Urumva ntabwo umubyeyi waza umuturaho umuntu gutyo agahita abyumva. Noneho wumve tudahuje idini, ariko wenda gake gake azagenda abyumva. We ntugire ikibazo nyine, nawe ndaza kumwegera kumuganiriza. Chérie, nyine ibyo bibyitaho, cyangwa ngo nuko mukunda nawe ukamukunda. Naho ibya mama nyine ndaza kumuganiriza, ushobora kubyumva gake gake. Nyine ndabizi ko mama akunda, ntabwo yatuma hari ikintu kimbaho nyine kibi. Okay. Ahubwo nyine buriya kubera ko ubonye igihe yikubise, ukamuherekeza nyine, nawe nsigare muganiriza, turebe nyine uko twabikemura. Buriya nzakuvugisha kuri phone. Bashir, nari nkwitanye, ushaka tuganira harya? Ndashaka ko tuganira. Urebye nyine yakaze kubera ko bitewe n'ibyo nabibonye nyine ibibazo. Nyine ikintu nashaka tuganiraho, uriya mukobwa naje kukwereka. Niba nagira nyine tuganire kuko uriya mukobwa ndamukunda nyuma. Kariya nabonye kambaye ubusa se? Ese yambaye ubusa ahagana? Nabonye kariya kambaye yambaye. Kuki ushaka gusebya umuryango wacu koko? Hanyuma ntabwo ari ugusebya umuryango wacu. Umukobwa ndamukunda, agira imico myiza. Nyine mba mbona nta wundi wamwitira. Hariya mu idini yacu ya Isilamu hose nararebye nyine mbona nta muntu umwe wamwitira. Umva, ushaka kuba umukafiri? We nakubonye, nta handi uri gutambika ujya, uri gutambika ibirenge ujya ahantu tutemera na gatoya. Ubu urashaka gucibwa mu muryango? Gucibwa mu muryango se nabyo byazamo? Ubu ni ukuvuga ngo twegereje irayidi, wasanga kariya gakobwa nabonye kangana n'akanyongotwa ukatuzaniye mu rugo. Buriya ba shehe, ba sumani n'abandi bose bazaba bateraniye babonye kariya kantu kambaye ubusa kuriya katitandiye, buriya bagira bati uramenye ntuzakazane ku munsi w'irayidi, dore niyo turi gutegura, uramenye. Kuko ibyo bitari ikibazo, ntuzanye se nkababwira ko ari sheri wanjye, urumva byateza ikibazo. Ariko buriya uzi ko umunsi wose waba unawishe? Naba mwishe gute? Uzi ko wahita utesha n'abantu apeti. Akakubwira uriya mukobwa ntuzamugarura, ntabwo mushaka mu maraso yanjye no mu buzima bwanjye, kandi utumviye se na nyina yumvirije. Ntabwo ushatse ahantu hanyuma ukabitekerezaho neza, kuko uriya mukobwa ndamukunda cyane. Njye nabyanze rwose, nanasenze aho nyangira. Wasenze aharara kwanjye, mbese ko mukunda cyane umukobwa, ubwo ndabigenza gute? Uzemera ucibwe mu muryango nyine, uzaba ubaye umukara. Kunca mu muryango kuko nkunda kumva umuntu gusa, ubona ko atari umusilamu mugenzi wacu. Uriya ni ikiyobyabwenge. Gute nyine? Ariya madini yabo ntabwo twemerana, yabaye nk'ikiyobyabwenge kuri wowe. Ahubwo genda wicare ubitekerezeho, wambaze ara cyane, biriya bintu bigushiremo, uriya mukobwa umwibagirwe mu nzozi. Bariya ba mwarimu bose ntabwo ari abakobwa beza. Erega Bafisa ubona ukuntu ari umukobwa mwiza ufite amabuno, wambara agashima ara akikwiza. Abandi rumwe nyine ndakumva, ariko nyine njye ntabwo. Ibaze wa mukobwa wo kwa Hamuduruguru w'igitukutuku, hari aho uhuriye n'uwe? Oya. Nyine wenda Ntabyanze. kuri wowe ushobora kuba ari wowe washimye, ariko njye byaranze pe, naragerageje biranga. Uriya niwe nkunda kabisa, niwe nshaka kubana nawe, kandi buriya unyumvishe neza, kuba dushobora kubana nyine mu Rwanda, nawe akaba yambaye neza, nawe akaba umusilamu akajya yambara nk'uko ubishaka. Oya, ngewe buriya cyane cyane mwamina mwareranwe, wenda tutanagiye kure, kariya ka mwamina, agakobwa keza kambara kakikwiza, agashima ara, gakunda kuza kakamesera imyenda, kagakoropa, buriya niko nashimye kurenza abandi. Ndumva ari ibibazo kabisa. Aisha, we Aisha, namubwire. Imyiteguro se uyigeze hehe? Biri hafi. Ubwo se nibagiwe, nshobora kuba naraguhaye amafaranga makeya yo kugura ibyo gukora amapilawu. Amafaranga naguhaye ntabwo yabikora byose, reka nkongera ibintu byose, ibirungo byose bibaho bigure, kuko tuzaba dufite n'abashyitsi ku munsi w'irayidi nyine, sibyo? Byose byose. Ariko mama, nanjye harabishutse nari natumiye. Ni abayisilamu? Yego, ni abayisilamu. Oya, nta kibazo, aba ari umunsi wo gusabana mwana we, nta kibazo. None ayo mafaranga yose ugenda uyakoreshe neza, ugure ibintu bihagije kubera ufite n'abashyitsi, sibyo? Nta kibazo, ubwo genda utangire. Urakoze. Shaka, wari umeze ute? Nari meze neza. Wowe se we? Nanjye ndashima Allah. Cyane ni uko none se. Ubwo wari ugiye kumbwira ko buriya twashikiye hariya. Twa tudise twa wa mu nyine nari ngiye kukubwira yuko mfite umuhungu dukundana. Yego. Yego. Aha, ahubwo iyo nkuru niyo nshaka kumva mu matwi yawe. Nibyo nari ngiye kukubwira nyine, ahantu twahuriye, uzamu twahuriye. Nari mvuye ku musigiti, nyine mvuye gusara. Tuba turahuye nawe, ni umwayisilamu. Ewe. Nari ngize ngo bavuye mu idini. Umeze ute se? Meze neza. Oh, Aisha, Uramenya? Aho utwumva turi hariya. Genda ujye utumpamagariza. Yerekana n'aka gati. Yego. Se, Shiki, mwari mumeze neza se? Yego, twari turi aho. Ntagushimira ni ukuri, uraza ukankorera uturimo nkumva nanezerewe. Uri umwana mwiza ariko. Sha nyine nararezwe, mba numva gufasha abantu bindimo pe. Mbese wavamo umukazana mwiza. Yego se. Ahubwo se ndabona nta muntu ureba, kugira ngo tuganire by'umwihariko. Buriya niyo mpamvu Aisha amwohereje mu gikoni. Hari ibintu ushaka kumbwira Aisha se atakumva? Erega tugomba kugirana ibanga njye nawe. Buriya nabonye uri umukobwa w'umutima. None se nta muhungu wanjye Bashir muboneye? Aho umuhungu wawe nyine mbona nta kibazo, mbona ntacyo atwaye. Buriya namureze neza. Aka kana k'agaturanyi ni katuderanje, aka ngaka nta n'ibyo kakumva, humura, kaba kagiye kuvoma epfira ku kigega. Namureze neza, buriya aritonda, ntajya arwana, nta mico mibi. Uriya ntiyaguca inyuma ngo aragira abagore benshi. Buriya bavuga ngo aba isilamu ngo bakunze ngo kugira ngo abagore benshi, reka reka, we afite umutima we utandukanye n'uw'abandi. Ko n'iwanyu nabonye bitabayo se, ubwo nawe iyo mico ntaho yayikura? Nta hantu yayikura. Ubonye yaba ari igihugu cyiza se kuri wowe? Nyine nta kintu atwaye. Mbese nshaka kugira ngo nyine nzabakuze. Tugiye kureba ukuntu baruzi. Urumva nyine twebwe ubundi twamenyereye kurya uyu muceri ipirawu. Urabona imyaka Muri uyu munsi nawe ngutegereje. Imyaka maze imyaka myinshi ndya uno muceri. Ahubwo njyewe muri No, wallahi. Uyu munsi Wallahi. Umva do, wallahi. Nashaka abantu. Nanjye ubu ikisilamu nsigaye narakimenye. Njyewe umuceri maze imyaka myinshi nkurya, ndatumirwa ubundi nkavuza. Hano hadakingura ntabwo bazi ko ibi turi gusa. Nzawurya. Assalamu alaikum. Umunsi w'irayidi wese bamenya n'isilamu. Ko muri hano? Twari twaje. Batubwiye ko hari abashyitsi nyine ngo tuze kuza nyine. Nyine urumva Buseni yatubwiye yuko uyu munsi ari rayidi. Yaradutumiye nyine kugira tuze ko hari we hari n'abashyitsi benshi. Twaba tunamutegereje. Oya, ubwo muramutegereje muramukuza ahari. Nta musilamu ugira indagara. Barirunda ngira ngo baramenya. Abasilamu ntabwo bajya bagira Abasilamu nta n'impuhwe bagirira bya buriya. Mushiki wanjye kuri gufunga gazete bacema abantu. Bari batejeje inyuma. Bimeze bite se? Se mushiki wanjye kuri gufunga. Dore bari baduhejeje inyuma. Bari baje ari wowe bari kubaza. Duhe karibu nyine mushiki Ubwo wawe. ni karibu. Ese yarabayejeje hanze se? Ni karibu mwaramuze nyine. Yo, mbega byiza mwahageze. Wasalamu alaikum. Walaikum salam wa barakatuh. Ndabishimiye, mwakoze kuza kuri uyu munsi w'irayidi ngo dusangire. Ni karibu rwose, mwicare mugubwe neza. Ala nawe atube hafi ni ukuri. Turamushimiye kuko yabagejeje hano amahoro. Alhamdulillah. Aisha nawe zana amazi ukabakarabya, nta kibazo rwose, tugatangira. Turabyishimiye rwose, twishimiye yuko mwaduhaye karibu. Awa abaha Icyo kurya umugisha. kirahari, ntimugire ikibazo. Kati. Eh, Assalamu alaikum. Walaikum salam. Nanjye yari yacitse. Oya ntugacikwe n'irayidi wa mugabo. Urabibariye. Ubundi Agati yaradutumiye kugira ngo tuze dusabane ku munsi mukuru. Nyaboneka mube mukabyina rwose. Heraho. Naho se ubundi twishimiye nyine kubana namwe Oya ni uyu byiza. munsi. Uyu nguyu aba ari umunsi mwiza kugira ngo abantu basangire basabane. Ni ukuvuga ngo Kuko nyine tumaze igihe kinini mu gifungo, ubu uyu munsi aba ari uwa rusange nta kibazo. Ni karibu rwose mu rugo rwacu. Rwose Yesu Allah adufashe. Ni Allah niko bavuga. Erega ntabwo muba mubisobanukiwe. Hari igihe nyine hari igihe biducangamo. Erega ubu muranashonje ndabizi. Ariko rwose turabishimira cyane. Bagire vuba bazane. Kandi uyu munsi turawukunda. Pilawu Yaba iminsi yose yajyaga iba nk'uyu munsi mbese tukajya tuwisanga. Ugenda ushyira muri bya bisahane binini nta kibazo gihari. Noneho rero nabo bakobwa banyu baze kugutwaza nta kibazo. Nta kibazo yese. Aramujyana asangire n'abandi bana mu gikoni. Kubitunganya nta ahubwo nagira ngo mu gihe nyine batari bazana ibyo kurya birahari ibyo ntimugire ikibazo. Ndagira ngo mbereke umukazana wanjye nishimira nahisemo ugiye kuzabana n'umwana wanjye Bashir. Ni umukazana w'igitonore. Ubwo muri aha ngaha mwese mugiye guhita mumurebera icyarimwe asa n'ishusho. Niwo Allah yahisemo. Dore nguyu haguruka kureba ikibasumba cyanjye. Haguruka. Ni uyu nguyu rwose. Reka nanjye njye. Reba hano nanjye ngurebe. Mama, uciye mu ijambo rero. Njyewe ntabwo rwose rero nahisemo. Uyu ni wa mukazana. Ni ka gakobwa keza undi mwarerano. Ntabwo uciye mu ijambo rwose usa nahisemo dore njyewe uwo nshaka atazavuye mu kazana. Ko numiwe. None se Ese mama ko wambyijeje ko uzamuzana uyu muhungu wawe? Mama rero rwose ntabwo uciye mu ijambo. Uyu nguyu niwe nshaka azatubera mu kazana. Reka da. Oya urabizi ko uyu mwareranwe mukajya mukina iby'abana. Uyu ni uwo mu idini ya Isilamu. Isilamu iramwemera, Allah aramwemera, yaramutoranyije. Sigaho uramenye kazaba igicibwa. Uwo naramwanze uramubona. None se mama urajya ngenza ko ari umuntu akunda ngo ni uko ari uwo mu idini ryacu? Oya uramukunda nuko uri kubyibagirwa. Oya ntabwo mukunda, ntabwo mukunda rwose. Njyewe nkunda ni uyu nguyu. Nimupfubirize umunsi ako gakobwa kawe ntabwo gashaka. Nimupfubye umunsi dore tumaze gukaraba tugiye kurya mwikicisha abantu inzara. Oya humura mwihorere se ko namubyaye yarambyaye. Ahubwo nanjye nari mfite ijambo. Iriya se kandi wowe barazana ibibazo ukazana ibindi. Nawe washimye uyu se? Ubu n'uyu washimye ndabizi icyo ushaka kuvuga. Mwamuzanye pirawu tukabanza tukarya ubundi tukabivuga. Abakafiri nabo abantu bari aha ngaho bo ntabwo baba bari kureba uno mugeni. Ntabwo baba bari kureba uno mugeni koko. Wanyumva rwose uyu kazaba ari umukazana uyu nguyu rwose njye ntabwo namushimye pe. Uyu nguyu ni mwiza. Abakazana bose uwo mwahitamo nta ribi. Ariko nyine tubanze tujye no kwa idini ya Isilamu yemera umwana wambara akikwiza ku maboko yambaye yikwije. Ubundi ni ibi ngibi twebwe dukenera idini. None se urabona uyu nguyu yamwariye? Icya mbere ndamukunda. Njye kubana n'umuntu nakunda kugira ngo ego ari hamwe. None se amaso kubeshya rwose njye nakubeshye ntabwo nabana nawe uko byagenda kose. Nawe ibiryo uba witonze. Namaze gufata utaza no gutuma nanavuga nabi. Mubona uno muhungu wanjye arimo kumbengera mu kazana. Ndimo ndamubenga gute se njye ndakunda umuntu nashaka kugira ngo ibiryo mwe mubigenjeje gahoro hano aracyari amatiku rwose. Ubuse Intoki zongeye zirandura. Mama rwose turongera dukaraba ndabona ko twakwiye kubigenza ukanyumva nkashaka umukobwa. Nanze kubyumva njye narakubyaye ntabwo wigeze umbyara. Ku buryo nkora ibyo ushaka. Se ubu duhanganira imbere y'aba bantu koko? Ku buryo nkora ibyo ushaka ko. Mwese uramwangira iki ko mwarerana? Njye ntabwo mukunda. Ntabwo mukunda rwose, njye niba ibyo utari kubyemera genda nigende. Chérie, twigendere, ndabona hano nta karibu tuhahawe rwose. Umva Bashir. Oya rwose usigare ubyigaho, turigendera. Uransuzuguye nka nyuma. Oya rwose usigare. Bashir ugaruka. Siga ku gashyano ugaruka udatuma mvuga nabi kuno munsi birayidi. Nagiye. Ako gakobwa yemuko sinzongera kukubona hano muri uru. Nagiye usigare ubitekereza. Ariko Hajati nagorwa we. Ariko Hajati nagorwa. Umuramwirwa. Iwacu ubu ngubu bari bazi ko tuzajya. Ntabwo wagumirwa mari. Ntabwo wagumirwa mari mwibone se. Uriya nyine naramubyaye ntabwo yabyaye.